Kuva ku munsi w'ejo wa isita rya 16 ugushyinga umwaka wa 2022 ku gica munsi cyawo ahagana isa 11 nibwo hatangiye kugwa kw'imvura mu buryo buremereye mu bice binyuranye by'igihugu ndetse yangiza byinshi nkaho mu murenge wa Rwezamenyo ho mu karere ka Nyarugenge umugabo wo mu kigero cy'imyaka 46 witwa Twagira Yesu Inosa umurambo we waje gusangwa muri rigori itwara amazi ngubwo yageragezaga gutega umucanga nk'uko abavuganye n'itangazamakuru babigarukaho yakoraga isaba kagaha mu garaje hagahe hipfa humva ubwo rero birumvikana yuko yaraje ku kazi ubwo imvura hano hari amazi menshi cyane imvura yari yuzuye cyane ubwo urumva yuko imvura yashatse kugira ngo agere ku kazi ubwo niko amazi yamutwaye nyine hano hari amazi menshi cyane turamuzi ni umukarare rwose yaba yakoraga byose yabikoraga urumva rero ubwo amazi yamwishe ajya mu kazi Twagira Yesu Inosa afite imyaka 46 nkweto mfite zarezi zari yambaye iwe turi kumwe mu nyakabanda muri Karabaye ariko twatandukanye imvura yaguye twatandukanye kurera hano imvura niba yamufata ari ku muhanda ntago naba mbize makuru ntago nabonye afite neza gusa nuko ngiye kumenya amakuru yiwe mu bisaba motari bavuga ngo hari umuntu ngwaguye muri ruhurura babonyemo ngo abantu bashakaga imicanga nanjye mitamira ko mitamanuka nza kureba uwo muntu nk'umuntu wari uhuriye ntazi n'uwo ariwe mageze yagaragazaga akaguru konyine basha gufasha umuntu wari urimo akuramo wari umukuramo turamukuramo n'abantu bari bahari turacukura duvanamo umuntu tugire ngo turebe uwo ariwe aho tumugereje igasozi ndebye mu byangombwa bye kuko isura ntibashaka kugaragara neza nsanga uwo muntu ndamuzi mpitanye guhuruza umuryango wiwe yishwe n'amazi ni muri kino kiza cy'imvura yaguye biragaragara ko ari yamufashe iragenda imurohekamo hari ariko ndumva tukimara kumukuramo hano twarebye ibyangombwa bye nsanga amazina ndayazi none twahuruje imiryango ye yamaze kuhagera bamwe namwe bahageze ndumva nta kibazo n'ubuyobozi bwo umudugudu yari atuyemo yari mu kigero cy'imyaka 46 hano havutse ruhurura itari hasanzwe isigaye izana amazi menshi cyane araza rero akadusenyera agatwara abantu ari nabo umuntu turimo gukuramo ari muri ruhurura noneho akamanuka akazagenda akagera ku baturanyi hariya amazina ntabwo nabashije kuyamenya ariko amazina kuko ibyangombwa twabikwemo babibitse nta kibazo yari atuye muri Karabaye yari umuzamu hari ku igaraje arahepfo ubanga imvura nyine yamutwaye mukiramo hariya mu gitondo tugiye kwinura abahungu binuraga umucanga nibo bamubonyemo baraza barambwiye ati hano hari buhaguyemo umuntu ahamagara egizegitivu w'umurenge ahamagara inzego z'ubuyobozi nibwo kumukuramo nyine bwo baramujyanye kuri izi mbogamizi zagaragajwe no kugwa kw'imvura minisiteri ishinzwe ubutabazi mu Rwanda ku rukuta rwayo rwa twita yagaragaje ko imvura yaguye ku munsi w'ejo yahitanye ubuzima bw'abantu batatu umwe muri buri karere mu turere dutatu tugize umujyi wa Kigali ndetse inakangurira abantu kwitwararika birinda kunyura ku migezi ku biraro mu gihe bigaragara ko amazi ari ku muvuduko mwinshi muri iki gihe cy'imvura idasanzwe Janvier Kamanzi BTN TV umujyi wa Kigali Aba baturage baravuga ko bari mu bwigunge bukomeye nyuma yaho muhanda bakoreshaga umaze gihe warangijwe n'imvura ugasigarara amabuye yanamye ku buryo ngo nta kinyabiziga cyafa kunyuramo yemwe ngo n'abayobozi batinya kunyuza mu imodoka zabo kubera ko wangiritse bikomeye bacu kuntu wapfuye n'abayobozi bakaba utinya gitifu ntiyahangara kuza muno mu muhanda n'imodoka ye ntindamubona hano nabo baze bageremo hano be kubira ku mihanda y'imikara bagere no mwizi nkogoto barebe urabona uretse mudugutu niwe tubona n'uwa kagari na gitifu wa kagari nukubera nabwo nta modoka bafite bagenda n'amaguru niyo mpamvu bagera hano abandi basi turababona wenda bake sinaho baturenganura bakatuvugira ku uyu muhanda ubu muhanda guratubongamiye kuko moto n'ugusanga nka buri cumwe turi gukoresha buri munsi Mbese wana ngenda kwa ubukono mu ikintu gashinyitse ipine ntanu bw'imaraga na meza atatu kubera umuhanda mu wari ukoze warawukoze urangiye ko kubera ko bakoze nti bakoreshire muri gori amazi gahese gaza n'ubundi bitagagaronyagara bijana amabuye gasigara gahagaza baravanga ngo ntago baraza kubera iyi mihanda kandi tuba dukeneye ngo tubonane n'iki n'ubuyobozi niba mfite n'ikibazo nshobora n'umugabo kuba yaranzungereje ariko akaba yanakinkemuriro sibyo ariko ntabo tubona
none uyu muhanda wacu batawukoze ngo azarebe nuko bimeze uri kuba ratwabyifata mu gute ari nabiganye kuhagera akabane ntihana nazanye imodoka yanjye ntijye gukomerekera ruguru akabane njye irahira mu mwabira bibose njye kuja mwabira bihungabuye singiye kuvunikirira hirya ahubwo mworeze mudugudu ni wo mudugudu harebe nawe banuza hari n'abayobozi bandi biruhande tutazi batazangaha bitewe no kwangirika k'uyu muhanda kandi abatuye muri aka gace baravuga ko bagorwa no kugeza abarwayi kwa muganga cyane cyane abagore batwite bakunze guhura n'ingaruka zo kubyarira mu nzira kubera gutinda kugera kwa muganga dore ko nta n'imbangukira gutabara ishobora kugera muri aka gace bitewe n'umuhanda mubi aha akaba ariho bahera basaba ko uyu muhanda wakorwa kugira ngo bave mu bwigunge dore ko ngo kera wigeze gukorwa nyuma kaza kwangizwa n'imvura kuri ubu ngo ukaba umaze igihe kirekire warangiritse warasigaye yaramubuye yanamye gusa iyo mufashe n'inshoro no guhamagara abahetsi bakamuheka mu mijishi y'ingobyi biba yatirimuka akaba yikubise hasi kubera aya mabuye bakabyarana no mu nzira bagatinda ahubwo akagera ku bitaro bakamuca amafaranga kandi bazi uyu muhanda uko umeze ngo yatinze turasaba ubuyobozi ko bwaduha umuhanda mwiza kugira ngo tugere ku iterambere natwe ariko nayo twasaba turi nk'ababyeyi ngo natwe mwatuvuga umuhanda bakawukora ambulance ikaje yawe natwe bahamagara igahiteze kadufata cyambana aya matosi wagenda hori wakwangirika ariko akamodoka natwe bakajya karaza kakatufata kakatugezayo nta ambulance yanyura hano nawe ukora ku muhanda gumeze asaba ngo leta idukore ubuvugizi bareke ukuntu bawukora wenda basukemo itaka bakore na rigori gonge gube nk'ukombere rwabaga nabagenzi wenda turi tunarabaca amafaranga make kombere twatwaraga mu 3700 ariko ubu ni igihumbi ugasanga igihumbi na cumi kugira bari kwanga kanatwe moto iri kuhangirika cyane umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Shingiro Ntizibyayo Juste avuga ko nubwo gukora imihanda muri aka gace bigoye cyane bitewe n'imiterere yaho igizwe ahanini n'amabuye y'amakuru gusa ngo ubuyobozi hari cyo buteganya mu gutunganya imihanda yo muri aka gace bitewe n'uko amikoro agenda aboneka ikibazo rero dufite mu murenge wa Shingiro nk'uko muba mugendamo hose mukabibona gukora ibikorwa remezo nk'umuhanda niyo bwabo mu buryo buciriritse bihoza ikiguzi kinini kuko twebwe ntabwo duharura imihanda ahubwo turayubaka ahandi kubera imiterere y'ubutaka wenda baraharura umuhanda ukaba nyabagendwa ariko twebwe hari aho ubusanga n'amabuye ahubwo akwiriye gutabwa rero gukora umuhanda nk'hano muri Shingiro mu makoro ahantu ugeze ikamyo y'itaka yo kubaka biguhagaze hagati y'ibihumbi 80% ijya bigorana cyane ariko kandi icyo ntabwo gituma bitajya mu igenamigambi cyangwa mu bitekerezo byakirwa abaturage baba batanze mu byo bifuza gukorerwa birimo mu karere birimo rwose tuba twabigejeje ibyifuzo byose biba birimo wenda icyo ntabasezeranira nuko ntavuga ngo wenda ngo n'ejo cyangwa ejo bundi cyane ko mu murenge hose imihanda hafi ya yose imeze nka gutyo ntekereza niyo muje ku murenge cyangwa nuko harenga mubasha kubona ko n'umuhanda waho nawo utameze neza ariko kandi si uko akarere katabitekerezaho n'ubu ngubu hari ibiraro bigiye gukorwa mu murenge hanyuma hakazaza gukurikiraho uko ubushobozi buzagenda buboneka kuba hazanwa nka raterite kugira ngo hagende hakorwa iyo mihanda bitewe kandi no kwangirika bikomeye k'uyu muhanda abatuye muri aka gace baranavuga ko babura uko bagize umusaruro wabo ku masoko bigatuma bawikorera ku mutwe bagahura n'imvune ndetse n'ibindi bihombo bikomeye Gasto Nirembere BTN TV Urakoze ndizera neza ko nkuko mwabonye kuri uyu munsi habaye inde kwizeza ubwigenge bwa igihugu cya Angola kandi bakawizihiza na ambasade ya Angola mu gihugu cy'u Rwanda urabona ko ibi biganiro byakurikiyeho hagati y'abarimu baturuka mu gihugu cya Angola n'abarimu baturuka mu Rwanda baduhaye umwanya wo kugira ngo tuganire ku byiza se cyangwa kuri amahirwe y'abahari ari ku Banyarwanda ari no kuri Angola ibyo byose nk'uko ikibazo mukibajije biragaragaza neza ko Angola hari ibintu byinshi yatema imbere reka duhereye kugerekeranye n'uburezi Angola ni igihugu gifite amashuri atandukanye mu by'amategeko mu byerekeranye engineering cyangwa se technology mu byerekeranye ubuhinzi urabona ko mu mashuri yabo nk'uko mwagiye mubona mu barimu batanze ibiganiro baragaragaza ishusho Angola naho imaze kugera nk'abarimo mu Rwanda rero babonye ko mu biganiro twagiranye nabo turagira ngo tugirane icyo bita exchange cyangwa se guhanahana amakuru
kuko biragaragara ko amakuru yarahari hagati y'abarimo muri Angola n'abarimo mu Rwanda ntabwo twa dufite amakuru ahagije urumva ngo ari ikibazo navuga ko ari igihugu gikoresha ururimi rw'Igiportugal twebwe tugakoresha ikirimi cy'Ikinyarwanda n'Icyongereza n'Igifaransa so ntabwo iyo gukorana bya hafi byari bihari ariko kubera umubano uri hagati y'u Rwanda na Angola uziko badufite ambasade muri Angola n'u Rwanda rukagira ambasade na Angola ikagira ambasade ahangaha ibi birakwereka ko ari intangiriro yo kugira ngo tube twagira ubushakashatsi dukora twemeranyije ko nko muri no biganire mwabonye nubwo ambasade ya Angola yaduhaye amahirwe kugira natwe dutange ibiganiro cyane cyane nubwo twavuga kuri independence ariko mwabonye ko hari ibikorwa twagiye tuvuga dushobora kuganiramo mu byerekeye uburezi twavuze ko dushobora kuba barimo mu Rwanda bashobora kujya muri Angola bamwe bagakomeza amashuri yabo abanyeshuri bo mu Rwanda bakajya muri Angola bakaba bakora bakomeza za maîtrise cyangwa se za PhD ndetse na bourse zishobora kuba zatangwa hagati y'igihugu cya Angola n'u Rwanda mu kuko Angola ni igihugu kiri imbere cyagiteye imbere ari mu bukungu butandukanye Angola burya mu bukungu bwayo ifite n'ibikorere kuko ifite za petroli za diamant moya gaciro mu Rwanda rero dushobora kwiga ubumenyi ku byerekeranye na petroli abanyeshuri bacoka ko bajya kwiga muri Angola muri ibyo byose mu bucuruzi mwabonye ko n'ubukerarugendo mwabonye ko bagaragaza ko byerekeranye ko Angola igiye kugirana ubucuruzi hagati y'u Rwanda mu byerekeranye na Rwanda Air kuba yajya muri kiriya gihugu ariko ikajya muri Angola nta handi nyuze ikava muri Angola ikaza mu Rwanda nukubona kuvuga ngo Rwanda Kigali Kigali Rwanda iyo nayo rero na mahirwe mbona twagira kuri Angola mu rwego rw'ubucuruzi ndetse na tourisme ibindi nabonye mu bigano twagiye tugirana nkabonye ko bagaragaza ko hakiri intambwe ndende mu bihugu bya Afrika gufashanya aha rero kubona Angola n'u Rwanda tugira bino biganiro mu barimu n'abarimu baturutse muri Angola ni ikintu cyerekana ko cyakintu twirwa tuvuga cy'ubunyafrika cyakintu tuvuga Afrika ishyize hamwe nizera neza ko ari intangiriro hagati y'u Rwanda na Angola kuba twagize bino biganiro nkumva rero amahirwe yose ahari ari mu buzima ari mu burezi ari mu bucuruzi no muri zindi sector mu biganiro mwabonye nejo n'abanyamakuru mwabonye ko ambasaderi wa Angola yagaragaje bimwe mu byo bamaze gukora mu Rwanda mu gufasha u Rwanda mu byerekeranye no guhanahana abakora ibyaha byandenga mipaka ibyo nika irego criminal zigonze kuba zihari cyangwa se mu guhanahana abanyabyaha aho ngo birakwereka ko ngo rifite uruhare mu kugira ngo ikorane n'u Rwanda murabona hari ibibazo byo gufata abana bamwe na bamwe bakabajyana kubagurisha imahanga hari ibibazo bimwe by'ibyaha by'abakozi ibyaha bakoze mu Rwanda bashobora kuba bakwisha no muri igihugu cya Angola Angola rero basinyana amasezerano n'u Rwanda mu guhanahana abanyabyaha bishobora koroshya ibibazo byari bihari bikazi babyana kimana cy'ikibazo tujya tuvuga cy'abantu badahana ibihugu bidahana abantu bakoze genocide mu Rwanda kuba rero dufite na Angola ambasade ya Angola mu Rwanda tukagira ambasade y'u Rwanda hariya hari iby'u Rwanda narwo rushobora koherezayo u Rwanda muziko dukora cyangwa se tugira kuba ducuruza ikawa n'icyayi igihugu cya Angola nkumva ko ibyo byose nacyo gishobora kuba cyabona ku by'u Rwanda rugira so guhanahana rero mu bucuruzi ariko ikindi nabonye twakwigira kuri Angola cyane cyane turebye n'ibyo bafite batuye ku nyanja buriya Angola yateye imbere cyane cyane mu byerekeye ubukerarugendo u Rwanda murabona turi mu rwego twavuga ko rushaka guteza ubukerarugendo imbere nkumva rero Angola bitewe n'ibiyaga ifite bitewe no gutura ku nyanja ibyo ari byo byose numva neza ko hari iby'u Rwanda twakwiga muri tourisme ya Angola yateye imbere Angola buryo ifite yakataje imbere muri ibyo byose Angola icuruza amabuye y'agaciro ifite za diamant za corta za gold cyangwa se zahabu nizera neza ko natwe u Rwanda nubwo tudafite menshi ariko tuba twagirana mu bucuruzi muziko u Rwanda narwo rumaze gutera imbere no gushyira imbere gahunda ya mining cyangwa se gucukura amabuye y'agaciro ubu natwe dushobora ko dufite hari amabuye dufite ahangaha wenda tutazi kubera ko nta buhanga bukomeye nk'ubwo Angola yagezeho nkumva rero kuba Angola twafashanya muri ibyo bikorwa hari icyo Rwanda rwayungukiraho muri make ya nibyo navuze cyane cyane ariko mu biganiro twagiranye na rwego rw'uburezi abarimu baho urabona ko bifuje ko bajye baza mu Rwanda mabonye ko nubwo gukoresha igiportugali
ariko natwe dushobora kubigisha icyongereza mu mashuri atandukanye kuko dufite n'igifaransa natwe twaba twakwiga igiportugal muri igihugu ya cyangora murabona sangora gusa murabona ku Rwanda umaze kugira umubano na za Mozambique zivuga igiportugal Angola ivuga igiportugal murumva rero opportunity yo kugira ngo abanyamakuru cyo nakwita ubucuruzi babe bashobora kuba bavuga n'urwo rurimi bajye gukorana na kiragihugu.